kundi hokuza za kujyana ku kagezi kamwe gasuma kakumporeze shenge we mwiza wanjye inyenyeri z'ijuru zarashe zonsurwoga ndazigutuye mama izihirwe mukundwa shenge we mwiza wanjye Ndi mivugo nunge miteka nuduhozo tetuneteze nejo nejo bundu ngezeyo shenge we mwiza wanjye
zajyango imbuto zina tusirine nge mumvuko nerure nta kumwiza wa moko jumutima shenge we mwiza wa Kujyana kukagezi kamwe gasuma kakumporeze shenge we mwiza wanjye inyenyeri z'ijuru zarashe zose urwoga ndazigutuye mama izihirwe mukundwa Shenge we mwiza wanjye
kusaba ne kuri uwo mutagatifu bihorane na hamwe. Ishuti bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Duteraniye hamwe tuje guhimbaza isakramentu ryo gushyingirwa, isakramentu ry'abashakanye. Bavandimwe rero, Lydia na Dantes, nta gushidikanya Imana niyo yabateyemo icyizere cyo kubana, niyo yabateyemo urukundo, irakomeza irarusukira. None uyu munsi mwaje kubitura Nyagasani. Nyagasani naboherereze ubuvunyi buturuka mu ngoro ntagatifu, maze abarengere aho aganje kuri Siyoni. Nabahe icyo umutima wanyu wifuza, kandi abuzurize imigambi yanyu yose. Mbere yo gutura rero irisengesho ryacu, tubanze twisukure ku mutima. Nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze, no mu byo nirengagije gutunganya. Koko naracumuye rwose. Icyo ituma n'inginga Mariya mutagatifu mubikira iteka, n'abamarayika bose, n'abatagatifu bose, namwe bavandimwe, ngo musabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire, idukize ibyaha byacu, maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Thank you.
Isomo ryo mu gitabo cya Tobi mu mutwe wa munani ku murongo wa gatanu kugeza ku murongo wa cyenda. Sara arahaguruka maze batangira gusenga no kwambaza kugira ngo baronke umukiro. Nuko Tobi aratangira aravuga aturagasingizwa mana y'abasokuruza n'izina ryawe riragahora risingizwa ubu n'iteka ryose. Habwa impundu mu ijuru kandi n'ibyaremwe byose n'ibigusingiza iteka. Niwe waremye Adamu unamuremera Eva umugore we ngo amubere umufasha amutere inkunga kandi nibo uwitwa umuntu wese avukaho. Ni wowe wavuze uti si byiza ko umugabo yaba wenyine, reka tumuremere umufasha umeze nka we. None ubu rero uyu muvandimwe wanjye simushatseho umugore kubera irari ry'umubiri, ahubwo mbigiranye umutima uzira uburyarya. Utugirire impuhwe ari we ari nanjye, maze tuzagerane mu zabukuru. Bavugira icyarimwe bati amen amen. Twakire twese ijambo ry'Imana. Thank you.
igitabo cya mbere cya Yohani umutwe wa kane umurongo wa karindwi kugeza ku wa cumi. Imana ni urukundo. Inkoramutima zanjye, nidukundane kuko urukundo rukomoka ku Mana, kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'Imana akanayimenya. Naho udakunda, uwo ntiyamenya Imana kuko Imana ari urukundo. Dore uko urukundo rw'Imana rwigaragaje muri twe. Imana yohereje umwana wayo w'ikinege ku isi kugira ngo tubeshweho nawe. Nguko uko urukundo ruteye, si twebwe twabanje gukunda Imana, ahubwo niyo yadukunze mbere, maze yohereza umwana wayo ngo abe igitambo cyo guhongerera ibyaha byacu. Nitwakire neza ijambo ry'Imana. Uko data yankunze niko nanjye nabakunze. Nimugume mu rukundo rwanjye. Nimwubaha amategeko yanjye, muzaguma mu rukundo rwanjye nkuko nanjye nubaha amategeko ya data maze nkaguma mu rukundo rwe. Ibyo mbibabwiye ngira ngo ibyishimo byanjye bibabemo kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Ngira itegeko mbahaye, nimujye mukundana. Mukunda nk'uko nanjye nabakunze. Nta wagira urukundo ruruta urw'umuntu uhara amagara ye kubera inshuti ze. Muba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse. Njye singibita abagaragu kuko umugaragu atamenya icyo shebuja akora, ahubwo mbizi inshuti kuko nabamenyesheje ibyo numvanye data byose. Simwe mwantoye, ahubwo ninjye wabatoye maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto yanyu igumeho, bityo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibahe. Icyo mbategetse ni uko mukundana. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Twazinduwe no kwifatanya n'umuryango wa Dantese na Lidia ndetse n'inshuti zabo mbere na mbere kugira ngo tubafashe gushimira Imana
kubera ingabire y'ubuzima yabahaye kubera uko yabahaye gukura ndetse ikabaha no ku rukundo rwayo bakamenyana bagakundana ikayibagejeje kuri uyu munsi bashimira Imana ibyo byose kandi bakayitura umubano w'abubatse urugo bagiye gutangira kubishimira rero Imana biranajyana no kuzirikana ibireba umubano w'abashakanye nibyo amasomo matagatifu yadufashije kumva neza ngira ngo mpinire mu ngingo enye tugomba kuzirikanaho kandi yagiye agarukaho ingingo ya mbere ni urukundo ruhuza abashakanye abantu bakiyemeza kubana urwo rukundo bamwe bagiye barwitiranya n'irari abandi bakarusanisha n'urukundo rwa kivandimwe ariko nanone ku buryo buhebuje rukaba urukundo rwitanga rutarobanura urukundo ruharanira ikirikiza urwo rukundo rero ikirugira cya mbere kikarushyigikira ni ukuzira ubuhendanyi n'uburyarya iyo buva bukagera nicyo twumvise mu isomo rya mbere aho Tobi yagiraga ati umuvandimwe simushatse nk'umugore kubera irari ry'umubiri ahubwo mbigiranye umutima uzira uburyarya umutima uzira uburyarya ni wo ugaragaza urukundo ruhebuje abiyemeza kubana baba bagomba kubanamo urukundo rero nanone rugahinduka ishuri amashuri menshi mwarayize Rodantes yaravugaga ati urwego ndiho rwaramvunye uruzakuvuna rero n'urwo ugiye kwinjiramo kurushaho kuko iyo umuntu yemeje kubana na mugenzi we aba yinjiye mu ishuri utarangiriza hano kuri iyi si turiho uzarangiriza ku bwami bw'ijuru iryo shuri rikaba rigizwe no kwitoza gukunda mugenzi wawe umunsi ku wundi ndetse no gusangiza abandi urwo rukundo ariko nanone ukitoza kubabarira uko kubabarira nuko ni ikintu cyubaka kandi kikavugurura urukundo mu bantu by'umwihariko kubashakanye iryo shuri rero muzaryitoze neza mu ryige ntabwo ari twe dutanga impamyabumenyi zaryo iyo mpamyabumenyi itangwa n'Imana mugeze mu bwami bw'ijuru urwo rukundo rujyana no kumenya gushyigikirana buri wese akamenya kwakira mugenzi we iyo mwiyemeje kubana umuntu azana ibyiza bye akabisangiza mugenzi we ariko nanone umuntu azana intege nke ze simvuze ngo ni ububwa bwe nabyo akabyereka mugenzi we akabimenya ibyo rero umenye kuri mugenzi wawe mu rukundo bigutera kurushaho kumukunda kurushaho kumumenya kurushaho kumwitangira kuko rwa rukundo rutuma buri wese akiza mugenzi we akamutagatifuza kandi akamugira ikindi kiremwa gishya ibyo bituma abantu babana uko bagenda barushaho kubana bakarushaho no kumenyana ariko nanone bakarushaho no kugira ibyo bahuriraho ibyo rero muzabyihatire kuko ni ishuri muzaba murimo rijyanye no kwiga gukunda umunsi ku wundi mukaniga kubabarira kuko isomo rya kabiri ryabivugaga Imana ni urukundo niyo soko y'urukundo nimubyitoza muzagenda murushaho gusa n'Imana namwe mube abantu b'Imana kandi uko musangiza abandi urwo rukundo bajye bavuga ati abantu n'Imana y'u Rwanda nk'uko dusanzwe tubivuga yazagire uvuga yuko mu rugo rwanyu uhajya
umuntu abarenganye ahubwo azavuye ati umuntu agiye mwaruriya rugo ahasanga imana z'i Rwanda. Ingingo ya kabiri tuzirikana muri aya masomo ni isengesho. Isengesho ni inkingi ikomeye ishyigikira umubano w'abashakanye. Urugero twumvise mu isomo rya mbere nanone aho Tobi na Sara mbere yo gutangira umubano wabo basenga, isengesho ryabo rikajyana no gushimira Imana, kuyisingiza kubera ibikorwa byinshi yabakoreye mu buzima bwabo no mu bakurambere mu basokuruza. Ibyo byose bakabisingiriza Imana ariko bakanambaza kugira ngo Imana ibagirire impuhwe kandi ibahe umugisha. Iby'ingenzi biranga iryo sengesho uko Tobi abivuga biri kubiyemo aho ngaho. Muzihatire rero gusenga urugo rwanyu rube rutunzwe n'isengesho, kuko abasangiye isengesho n'ibindi byose barabisangira bikabanogera. Abantu bashaka gusangira ibitekerezo by'ubuhanga n'ubwenge ariko bikaza kugeraho kubera ko ari mu mashuri atandukanye batari muri rya shuri gusa ry'urukundo, bakaza kugeraho bagashwana ntibabyumvikaneho. Ariko abasangiye isengesho nanone ribagarura hamwe rikabaha kumva ibintu kimwe. Iyo abantu basengeye hamwe bagenda bumva ibintu kimwe, kuko isengesho rirera rikagorora kandi rigaha buri wese kubona mugenzi we mu isura y'Imana. Isengesho ryanyu rero rizabafashe kandi ribashyigikire, kuko muzaba mwambaza Nyagasani kugira ngo abe rwagati muri mwe. Yesu nivuga ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye banyambaza mba ndi rwagati muri bo. Mu rugo y'abantu basenga Yesu aba ari rwagati muri urwo rugo, kandi abantu bahuye bakiyemeza kubana mu rukundo bunga ubumwe uburyo bw'isakaramentu. Ubwo bumwe bunga nanone akaba ari ubutuma bunga ubumwe na Yesu Kristo. Muba mwabaye umwe nabyo atari ku munsi wa mbere gusa cyangwa se kubera isakaramentu, ahubwo umuntu akitoza kwibonamo mugenzi we. Ibyo rero mubifashwamo na rya sengesho, ariko noneho kumva yuko ubwo bumwe bwanyu bushingiye bwubakiye muri Yesu Kristo ni ikindi kintu kiba gikomeye gituma ubwo bumwe bukomera. Ingingo ya gatatu navuze ni umugisha. Umugisha tubiyambaza kugira ngo Imana ibagirire umugisha. Isakaramentu rero mugiye guhana ni isakaramentu rijyanye n'umugisha. Umugisha kandi nawo ukajyana n'ingabire ndetse n'inema ntagatifuza. Ariko umugisha mushobora kuwuhabwa ntimufungurire amarembo ngo winjire. Icyo musabwa ni ukugira ngo umugisha muhabwa, inema muhabwa, ingabire muhabwa z'isakaramentu ryo gushyingirwa zizakure muri mwe uko muzisigasira umunsi wundi. Izo ngabire rero Pawulo mutagatifu azigereranya n'ubukungu buhebuje ariko abantu baba batwaye mu tweso tumeneka ubusa, kuko iyo umuntu atsikiye gatoya umuntu ashobora kubitakaza byose, ariko iyo umuntu yigengesereye ubu ngubu arushaho kuzigumana kandi zigakura muri we zikarumbuka imbuto. Ingingo ya nyuma ngira ngo nsozerezeho rero ni ijyanye n'ibyishimo. Uko ivanjiri yabivugaga yagaragazaga yuko gukundana kwanyu ntabwo bikiri ubushake impuhwe umuntu yagirira undi, mu kanya birahinduka itegeko. Yesu ati icyo mbategetse nuko mukundana. Hakaba n'igipimo cy'uburyo mugomba gukundana nabwo akakigaragaza, mukundane nk'uko Data yankunze. Ngiki gipimo cya mbere, urwo rukundo ruri hagati y'Imana Data n'Imana Mwana. Urukundo ushobora gusanga hagati y'umubyeyi ukunda neza umwana we, ushobora kumwitangira agakora byose. Tugiye mu buzima bw'abantu ati urwo rukundo rero mukundane nk'uko Data yankunze. Nicyo gipimo cya mbere mugomba gukundana bwa bwitange by'umuntu yakorera umwana we akunda, nawe ukazahora ubikora. Simvuze ngo Lydia agiye kuba umwana wawe cyangwa se wowe ugiye kuba umwana we, ariko muzabigenze mutyo kuko nibwo bizaba byiza. Kuko umuntu yitangira umwana we ubashe kwitangira mugenzi wawe
urugo rwanyu uzarushaho gutera imbere. Igipimo cya kabiri, Yesu akavuga ati nta wagira urukundo ruruta urwuhara ubuzima bwe kubera inshuti ze. Ubu ni ukuvuga ngo ni urukundo rusaba yuko mugomba kwitanga, buri wese akitangira mugenzi we. Igipimo cya gatatu, nanone Yesu akavuga yuko mutakiri abagaragu, umwe atazaba ari umutware w'undi utanga amabwiriza, ahubwo umwe agomba kumenyesha undi ikimuri ku mutima, ni ikimenyetso cy'icyizere mugomba kugirirana. Ibyo rero bituma umugisha usakara mu rugo rwanyu, ariko noneho bikabaha kugira ya ngingo ya kane ijyanye n'ibyishimo. Urugo rwanyu ruzarangwe n'ibyishimo, urukundo niruzira uburyarya, mugakomera ku isengesho, umwe akagirira undi icyizere nta kabuza, kuko zangabire zaba zikura mu rugo rwanyu n'ibyishimo bizasakara mu rugo rwanyu kandi mubisangize abandi. Ibyo rero muzabyihatire mufashijwe n'ingabire mukesha amasakaramentu yandi muzahabwa cyangwa muzajya muhabwa isakaramentu ry'Ukaristiya n'iry'imbabazi, nta kabuza muzabigeraho kandi Imana muri kumwe. Icyo rero tubifuriza kandi twifuriza n'izindi ngo zose, ni uko urukundo rw'Imana rwahora rwigaragaza maze urugo rukaba ikimenyetso cy'ubumwe ndetse n'urukundo Imana idukunda twese. Yesu Kristo akuzwe. Bageni barahaguruka kugira ngo utangire igice kijyanye n'isezerano ry'ugushyingirwa. Muje gusezerana ku bwanyu bitari mwe gahato gaturuka ku bandi. Ni ku bwacu. Ni ku bwacu. Murashaka gusezerana gikirisitu, muzi ko mugomba gukundana no kubahana mu mibereho yanyu yose mudahemukirana, ibyo murabizi? Turabizi. Turabizi. Muzi ko abashakanye bagomba kwakirana urukundo abana bose Imana ibahaye kandi bakabarira Kristo, ibyo murabizi? Turabizi. Turabizi. Uzi kandi ko abashakanye bagomba kwihangana kandi bagaterana inkunga igihe batinze kubyara cyangwa se bari mu byago, ibyo murabizi? Turabizi. Turabizi. Ubwo rero mwifuje kugirana isezerano ryo gushyingirwa gutagatifu, imuhane ibiganza maze imbere y'Imana na Kiliziya umwe abwira undi isezerano rye. Jewe ndantese singiza nemeye ko wowe Bidia Nziyimana mukanganizi umbera umugore, kandi ngusezeranije ko ntazaguhemukira mu mibereho yacu ari mu mahoro no mu makuba, waba muzima cyangwa urwaye, ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugera ugupfa. Yewe Nziyimana mukanganizi Lidi, nemeye ko wowe Dante singiza umbera umugabo, kandi ngusezeranije ko ntazaguhemukira mu mibereho yacu ari mu mahoro no mu makuba, waba muzima cyangwa urwaye, ku buryo nzagukunda kandi nzakubaha iteka ryose kugeza gupfa. Imana nyir'ubuntu budashira nikomeze isezerano mugiranye mu ruhame rwa Kiliziya kandi basenderezemo umugisha wayo mutagatifu, none rero icyo Imana yabumbiye hamwe umuntu ntakagitandukanye. Bavandimwe,
bavandimwe mumaze gusezerana ubu noneho ni musenge bucece mushimira Imana ubundi bagiriye kandi muyiture imigambi mishya mufite mu rugo rwanyu. Nakurikizaho guha impeta umugisha. Impeta akaba ari ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka bamaze gusezerana mu ruhame rwa Kiliziya. Izi mpeta ni ikimenyetso cyagenewe kugaragaza ubumwe bukomeye buhuza abagiranye imbere yawe isezerano ryo gushyingirwa. Turakwinginze rero uzihe umugisha wawe kugira ngo aba bagiye kuzambara bahore bakora ugushaka kwawe bagume mu mahoro yawe maze babane iteka bakundana ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Lidia Nzigimana Mukanganizi akira iyi mpeta nkwambitse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Dante singiza akiri impeta nkwambitse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Bavandimwe mumaze gushyingiranwa mwabaye umwe none rero muzakundane nk'uko Kristo yakunze Kiliziya ye. Nyagasani waduhamagariye gushinga urugo, duha inema yo kurwubakana urukundo rwawe. Tuzakirana umutima mwiza abazatugenderera bose, kandi ruzaba uruhukiro rw'abafite intimba. Dutoze gufashanya tujye mbere dushyigikiwe nawe. Dutoze gukora ugushaka kwawe iminsi yose y'ubuzima bwacu. Dutoze kukugisha inama no kukwisunga mu migambi yacu. Dutoze kugutura ibyishimo byacu n'amagorwa yacu. Dutoze gufasha abana uzaduha kukuyoboka. Maze rero Nyagasani, wowe rukundo ruzima, tugushimiye urukundo waduhaye kandi tugusabye kurudukomereza. Amen. Amen. Barakoze bamaze kuvuga isengesho risabira urugo rwabo. Umva twabashimira tukabaha amashyi abakirisitu bakakira umugeni.
Sani Yesu na bane na hamwe Dushimire nyahagasa ahani imana yacu koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyir'ubuta hagahatifu mana ishobora byose ugahoraho iteka kubwa Kristo umwami wacu kuko wagiranye isezerano rishya n'umuryango wawe Masuka ucunguza urupfu n'izuka by'umwana wawe kugira ngo muri abantu bose bashobore kugira uruhare kuri kamere mana yawe no kuzasangira nawe mu ijuru umurage w'ikuzo ry'iteka mu gushyingirwa gutagatifu k'umugabo n'umugore washatse kutwereka ingabire nyinshi zikomoka kuri Kristo kugira ngo iri sakramentu twijihije ritwibutse umugambi w'urukundo rwawe rwahehe buhuje nicyo gitumye twifatanya n'abamarayika n'imitwe kandi yose y'ingabo zoho mu ijuru tukarimba igisingizo cy'ikuzo ryawe tuvuga ubutahawe hema tuti koko rinyiru butagatifu nyagasano kaba nisoko y'ubutungane bwose none rero mubyeyi wacu turagusaba gusakaze roho wawe kureya amaturo maze yatagatifuze kugira ngo ahinduke atubire umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu igerage kugabizwa bari n'upfu ku bushake bwe yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko ohereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese Iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa
nkuko yaramaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko ahereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze mumweho mwese ingi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha iyi mujye mubikora n'urwibutso rwanjye iri ni yobera rikomeye ry'ukwemera turamaze urupfu rwawe nyagasani tugahamya n'izuka ryawe kugeza uzaza mu ikuzo none rero nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera tukaguhereza amaturo kandi turakwinginga tweroheje ngo twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya Kristo roho mutagatifu aduhuze twunge ubumwe Nyagasani ubwo kiriziya yawe yagiye ku isi yose maze yugurege mbere mu rukundo hamwe na Papa wacu Francisco n'umwepiskopi wacu Anoni n'abatoreye muri Maritari bose ubuke kandi nyagasani n'abageni Dantes na Lydia bamaze guhabwa isakramento ryo gushyingirwa nibo babafashije kugera kuri uyu munsi w'ubukwe bwabo bwawe no kuzagira abantu uko babyifuza kandi neza yawe ibaye kuramba mu munezero no mu mahoro Nyagasani wibuke kandi umwibuke wawe Siridi ukurikiye imfura uhamagaye imuvana kuri iyi si maze ubwonzi umwe n'umwana mu rupfu rumeze nk'urwe umwe no kumwishushanya mu izuka rye wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye ufite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanga ufitiye impuhwe cyane cyane roho zo mu purigatori maze ubakirire mu rumuri ruguturukaho turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya w'ubugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muhire w'Imana na Yosefu mutagatifu umugabo udahinyuka intumwa zawe ntagatifu baze n'abacu batagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuzwe byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusinze tukurata kwa Yesu Kristu umwana wawe Dawe Mani shabara byose icyo ayiro cyose ni kuzo ryose kubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa roho mutagatifu ukwiriye bihora bisimburana iteka nkuko twabwirijwe n'umukiza akanabidutegeka kandi bakabitwigisha turimbira hamwe tugira tuti notre père il est que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne et ta volonté soit faite Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses. Comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laissez pas entrer en tentation. Et ta volonté soit faite.
dusabire abageni bavandimwe nimwe twambaze nyagasani dusabira aba bageni Lydia na Dantes bashaze gutangira umubano wabo imbere ya ritari kugira ngo bashobore kuba iteka indatana mu rukundo bafitanye dawe nyiri ubutagatifu waremye umuntu umwishushanyije ubarema ari umugabo n'umugore ugira ngo bunge ubumwe ku mubiri no ku mutima maze barangize umurimo wabashinze ku isi nyagasani Imana yacu kugira ngo tumenyeshe umugambi w'urukundo rwawe washatse ku rukundo ruhuza abashakanye rutugenurira rya sezerano wagiranye ubwawe n'umuryango wawe ugira ngo mu isakramento ryo gushyingirwa umubano w'abashakanye ugaragaza iyobera ry'ubukwe bwa Kristo na Kiliziya ye turakwinginze rero nyagasani giri bambe urambura ibiganza kuri abayoboke bawe Lydia na Dantes maze ubaho umugisha kugira ngo umubano wabo batangije isakramento bajye basangira ibyiza bikomoka ku rukundo rwawe kandi umwe ajye abera undi kimenyetso cy'uko muri kumwe maze bagira umutima umwe n'amatwara amwe ubundi kandi nyagasani turagusaba ngo urugo bagiye gushinga ubahe kuruzamuza imirimo bakora abana bazabyarana babarere Gikristo bashingiye ku ivanjiri bityo bategurire kwakirwa mu muryango wawe wo mu ijuru uyu mugeni Lydia ugire ibambe musendereze w'umugisha wawe kugira ngo mu gutunganya imirimo igenewe uwitwa umugore n'umubyeyi ahorane urukundo ruzira inenge rususurutsa urugo rwe kandi n'uburanga bwe urubere umutako nyagasani uyu mugaragu wawe Dantes nawe umusesekaze w'umugisha wo mu ijuru kugira ngo ashobore gutunganya ku buryo buboneye imirimo yose iranga umugabo w'inyangamugayo n'umubyeyi uzi guteganyiriza urugo rwe dawe nyiri ubutagatifu abageni bungiye ubumwe imbere yawe mu isakramento ryo gushyingirwa bakaba bifuza gusangira ukaristiya ku meza yawe turagusaba ngo ubahe kuzashimishwa n'uko babarwa mu batumirwa mu bukwe bwawe bwo mu ijuru ku bwa Yesu Kristo nyine umwami wacu nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa Kiliziya yawe maze ku bushake bwawe iha amahoro kandi ibumbire mu bumwe wubaho gateka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasani ye mu mutima wacu bateraniye hano twifurizanya amahoro ibyaha by'abantu nyagasani singwa kwa kunja mu mutima wanjye ari kuvuga ijambo rimwe gusa mbone gukira
Kristo duhabwa atubesheho aturagire kandi azatugeze mu bugingo bw'iteka.
Thank you.